ni kurukundo kundo bwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo wabahe basaba bashumba mura namwe ba Kristo mu nyumva amakorari yanyu yose tiyagira umukobwa uzongera kurimba yambaye ipantaro cyangwa gukora protocole yambaye ipantaro. Do not allow girls to come here when they're wearing pants here on the altar. Ntabwo mubuze amakanju hano hano na yubuntu muratoragura. You are not lacking the shops to buy dresses. Icyakabiri. Second. Tamwa no muhungu ugomba kuza gucuranga kugira afite amaherene mu matwi. No. No boy child who should come here to play here when they have ears. Iherene rivuze iki? Ndinda ni gute watera abantu rujijo bakaza kukubaza arangahe ngo bakurangurire nyama bugiye ku murimo w'Imana. Kubera ko wambaye nk'abacuruzi imibiri, wambaye nk'abadandaza amagara. Apotre Dr. Gitwaza mwe kumutera amabuye mubanze musome Bibiliya mwumve ikivuga ku myambarire y'abatambyi, mubanze musome Bibiliya mwumve ikivuga ku muntu wamaze kudesida kujya gukorera Imana mu rusengero. Abana bacu mwemere ko babimbata. Tamwa no muhungu wemerewe kwambara iherene. The earring was a symbol of asanga umuntu asigasa n'umukororombya kwitukuza. Ntidufite singegera zambaye neza. Dufite ingegera zambaye imyenda igera ku birenge kandi ari indaya. Gukizwa biravuna birenze ibyo. Umuntu ukijijwe kwambara ntibyamunanira. Umuntu ukijijwe kwambara ntabwo byamunanira. Ariko kwambara benshi bagiye bagenda bahungira mu madini atandukanye abaho uburenganzira bwo kwambara ibyo byose Gitwaza yamaganye. Ibi bintu mubyibuke neza cyane. Abantu benshi bavuye muri ADPR bahunze uburetwa bwo kwambara imyenda badashaka. Bahunze uburetwa bwo kutambara uko bashaka. Turabasuhuje inshuti zacu amaro y'Imana nabikurimwe mwese mudukurikiraho marereye hose mu gihugu cy'u Rwanda hanze yacyo ku mbibi za fini za kure. Tubasabiye umugisha w'Imana kuko mudukurikira mukabana natwe mugakora subscribe mugakora share like comment. Tubibashimire nababwiye yuko tubiha agaciro cyane kandi nubwo abacyandika commentaire bakiri bake yadushimira ababigerageza. Nawe nibigukundira nuhanyura uzibuke wandike tugaragarize ko wahageze kandi icyo wasize wanditse kitugirira umumaro bura ntago tugitera inyoni cyane ko twanababwiye yuko tugiye kuzajya tuza tuvuga kuri message twandikiwe tuziganireho abakunzi bacu baba batwandikiye niyo zazaba nyinshi ni tuzajya turobanyamo izi confusinze kuko twabibabwiye mu kiganiro twatambukije ubushize. Njyewe nitwa Ndora Maherezo Emmanuel nje hano kugira ngo nkubwire nawe niba utarakora subscribe ubike ubikore kandi nukuri ukoresha ya buri wese umwereza ikiganiro kuko tutavuga ibintu bibi. Content yacu ni nziza ntacyo twaye nubwo idakundwa n'abantu cyane ariko tunyuzwe n'abatureba. Imana ibahe umugisha. Nje kugira ngo nganire namwe ku kiganiro kivuga ku byavuzwe na Dr. Potere Gitwaza byagomeje gusirikira nk'uko mbacishirije incamakeya zigaragaza ibyavuzwe byagiweho impaka ku binyamakuru bitandukanye nabikurikiye ndabitega amatwi ariko numva bameze nk'aho bari gutera Gitwaza amabuye basa nk'aho bagaragaza ko yaba yashyizeho umupaka yaba yahaye Satani abana batari bakizwa cyangwa se bakijijwe gake yaba ameze nk'aho uruku ariko batanga mu buryo ko kubamenasa ariko ntabwo ntekereza ko aricyo kintu cyabiteye. Mbashyireho incamakeya ivuga ibyo yavuzemo bikeya ibindi mwabyumvishe murabizi mbashyiriramo
ngira ngo yageragezaga kuvuga yuko ku ruhimbi abantu bagomba kuzajya baza gukorera Imana yewe n'ababa muri protocol bagomba kuzajya bambara neza amajipo amakanzu bagakenyera nyine bakaba smart ngira ngo nta mugore ba smart yambaye ipataro simbizi niba ari ubuturage bwanjye ariko ngo nta musore ugomba kujya tobora amatwi nta mukobwa ugomba kuzajya aratoboye amatwi bagomba kuzajya bajya hariya barimbye bameze neza bambara amakanzu bambare yego yabujije abasore gutobora amatwi abuza abakobwa kwambara amapataro yego ngo bagomba kwambara bakarimba bakikwiza nk'abana b'abatambyi bashumba bayobozi ba pasiteri ba Kristo ibi bintu mubimenye ko nta uzongera kujya ari ngo kuri piano curange yaratoboye amatwi ari umusore ndabyanze ndi potere Dr. Gitwaza babivuzeho amagambo atandukanye ariko kandi basa nkaho batamubona neza ngiye nakurikira ibinyamakuru bitandukanye mbere yo kugira ngo nkore kuri iyi nkuru noneho twumva His Excellency nawe ati abantu bagiye bahinduka andi mabara kubera kwishyiraho bya bindi nawe yanengaga imyifatire y'abantu nuko bagaragara haraho nakabuze aho nyakuba wa Paul Kagame yavuze ngo yari yasuye abanyeshuri ariko abwira ko hari ababura ubwenge kubera kwambara ibikabutura bigera mu kibuno uwo muntu yagira ubwenge abukuye yambara ibikabutura bimeze gutyo niba His Excellency yamagana imyambarire mibi ahandi hantu hataraho gusengerwa ni gute wakumva Dr. Potter Gitwaza nk'uwakoze ibara arimo akora icyo bibiri ivuga kukwambara neza nk'umutambyi nk'umwana w'umutambyi mwihangane nese ninjira mu kiganiro nabakiriye kandi mbahane ikaze ndanabashimira nta birenze ariko igihe kinini nujya kuvuga ku bintu bibera mu rusengero uzitwarareke ubivugeho ufite na fact ukura muri bibiliya kuko wa muntu wakoze bya bindi urukunenga mu rusengero yifashishije bibiliya kugira ngo agire ibyo yemera bikorerwa mu rusengero kugira ngo agire nibyo yanga bikorerwa mu rusengero yifashishije bibiliya nujya kumukritika nawe uziyeranje ugire imirongo usoma muri bibiliya kugira ngo utangire ukritika wa muntu cyangwa se umushime kuko ushobora no kumushima yavuze ibintu mu rusengero nyamara ntaho atabikuye muri bibiliya cyangwa se nta murongo wo muri bibiliya ubyemeza cyangwa ubihakana ni ikibazo reka mbasomere bibiliya mbasomere uyu murongo nabushyize hano kuri screen muraza kugenda munawureba iyo dusomye igitabo cyo mu kuva ibice 25:8 ku murongo wa 42 n'uwa 43 ni ibitabo bitanu bya Mose ubwo ni igitabo cya kabiri reka twumve uko havuga turebe n'icyo Apotre Dr. Gitwaza yagendeyeho yamagana imyambarire n'imyifatire ibera ku ruhimbi ku bakozi b'Imana reka turebe kandi uzababohere amakabutura y'ibitare bayambare batagaragaza ubwambure ahere mu rukenyerero agere mu bibero 43 Aroni n'abana be bazajye bayambara uko bagiye kwinjira mu ihema ry'ibonaniro no kwegera igicaniro ngo bankorere ahera kugira ngo batabyibwaho no gukiranirwa bagapfa rizamubere itegeko ridakuka we n'urubyaro rukurikiraho abana abuzukuru zabo bivure n'ubundi ngo rizaba itegeko ridakuka muri bo ko bazajya bambara imyenda bikwije batagaragaza ubwambure bwabo kugira ngo batabyigaho n'urubanza bagapfa ntabwo naganiriye n'uyu Apotre Dr. Gitwaza ariko ntekereza neza ko yabisomye mu ijambo ry'Imana kuko buriya ni dogiteri nyine ntabwo wapfundura udushumi tw'inkweto ze mu bya bibiliya rero bavandimwe bene data tugerageze turebe uwo bita wambaje nawe ati dufite indaya zambara neza kandi zikaza gusenga dufite indaya zambara zikikwiza
yasaga n'utunga agatoki uyu pasteur wambaje Emmanuel yatungaga agatoki ku bantu bashobora kwikubita mu gatuza ko bambara neza ko atari cyo kibashyikiriza Imana cyo kibahuza n'ijuru cyo kibicaza ku marembo y'ijuru ariko kandi nubwo yakomozaga hako kantu ugitwaza nawe abaye ngugira ati mugerageze mwambare neza nk'abatambyi ni itegeko ryatangiwe mu bitabo bitanu bya Mose rihabwa abantu ba mbere ntekereza kare nabo dukurikiza iyo dushyiraho imigenzo yo mu rusengero cyangwa ibibera mu rusengero tugendera ku by'Imana yategetse Abisiraheli bari mu butayu banavuyeyo ngira ngo nuko nguko nta n'ukundi uzasoma byinshi biruta ibyo ngusomeye ariko twe gutera abantu amabuye tutabanje kumenya aho bakuye ibyo batangaje muzaje mwambara mucya mwebwe n'abana banyu n'abazabakomokaho mugiye muziyemeza gukora uyu murimo muzaje mwambara uku mwambara imyenda ihisha ubwambure bwanyu bizababera itegeko mwebwe n'abana banyu n'abazabakomokaho nimugambirira gukorera Uwiteka Imana ihoraho yaremye ijuru n'isi muzaje mwambara imyenda ibakwiriye mwikwije ihisha ubwambure bwanyu ribitegeko ndakuka kugira ngo mutazapfa Gitwaza arazira iki Bashumba ba Kristo mubimenye ko nta mucuranzu ugomba kongera kwegera piano yatoboye amatwi ari umuntu w'umusore mumenye ko nta mukobwa ushobora kongera kuza mu gushipinga yambaye ipataro na protokolo ntabwo agomba kuyikora yambaye ipataro Abantu benshi bagiye bagenda bahungira mu madini atandukanye abaho uburenganzira bwo kwambara ibyo byose Gitwaza yamaganye ibi bintu mubyibuke neza cyane abantu benshi bavuye muri ADPR bahunze uburetwa bwo kwambara imyenda badashaka bahunze uburetwa bwo kutambara uko bashaka ariko akakanya noneho Apotre Gitwaza ahagaze mu ijambo ry'Imana ahamya yanize neza kandi yigisha n'abandi Imana ikamuha rugari ku isi hose ngagenda shinga y'amatorero agenda mu ndege nk'umuntu wigendera muri karitsiye kubera iyamamaza butumwa ryiza ryagutse ari Imana ibimukoreye noneho aranamije aravuze ati nimugenze nk'uko ijambo ry'Imana ribivuga muvane nimuvane ubunyagasozi mu murimo w'Imana mu byo mukorera Imana nimuvane mu bunyagasozi mwabasore mwe mwabakobwa mwe mwabadamu mwe mwabagabo mwe uwagambiriye gukorera Imana nasoma iki ijambo ry'Imana rivuga maze acyubahirize azakore umurimo w'Imana uyu wambaje pastor wambaje Emmanuel na wati nta muntu ukijijwe ushobora kugorwa no kwambara niba umuntu akijijwe ntibashobora kumubuza kwambara kagutiya kagaragaza intege ngabyange Niba umuntu akijijwe ntashobora gupfa n'abayobozi be gutobora amatwi ntashobora gupfa n'abayobozi be kwambara deshire ntashobora gupfa n'abayobozi be kwambara inkweto zitagira amasogisi ntashobora Imana iba umugisha cyane nujya gukritika ibyo umuntu yavugiye mu rusengero uzajya ubanza wifashishe Bibiliya usoma umurongo ukwemerera kumukritika kuko ari igihe ibyo yavuze yaba yabikuye muri Bibiliya ukaba ugiye kumukritika utifashishije ijambo ry'Imana ngo kibuze abantu babone fact z'amakosa yakoreye mu rusengero no gushima umuntu wagize imirimo akorera mu rusengero utifashishije Bibiliya nabyo buriya ari igihe ushobora gutandukira hari igihe uwashimiwe ashobora kuba yatannye ibyo yakoreye mu rusengero abantu bamushimiye yayobye utegetswe gusoma Bibiliya igira ibyigena bikorerwa hera ho mu rusengero turabashimiye cyane twahisemo iyi content turabizi neza ko idakundwa n'abantu benshi ariko tunyurwa n'abatureba tunezezwa n'abatureba nawe uhageze uri mushya wibuke ntugende utanditse ntugende utarayikinze ntugende udasubscribe uzabugize neza ni inkunga uri kudutera kuko natwe bidusaba imbaraga zitari nkeya mu byukuri kugira ngo tubashe kubagezaho ibyo tubagezaho kandi ntabwo ari bibi uko byasa kose turagerageza kandi uko giye wandika tugenda twunguka ikindi tuzashyiramo tugenda twunguka icyo turi bukosore tugenda twunguka icyo turi buhindure tugenda twunguka nibyo tuzakuramo burundu hari abagenda banyura ku ruhande bakaduhamagara nabo Imana ibahe umugisha
abenshi baca ku ruhande abenshi baca ku ruhande sinzi impamvu mu gitinya kwandika comment hano ku mugaragaro kandi nta nicyo bitwaye murakoze rero tubashimire cyane kubera yuko muza gusoma bibiliya musome bibiliya kandi mwumbabarire nsozereze kuri aka kantu niba umuntu muzarebe mwese iyo turebye mu nzego z'igihugu reka niyambaze nifashishe urwego rwa gisirikare abasirikare iyo bambaye abiwacu muri ADF baba berewe pe bari smart were kongera gutabara mu mudugudu mwisibo uzarebe ukundi bayafunze uniform uzayirebe kapisa baba berewe ku buryo ahari hose niwe waba utari umunyarwanda uvuga uti uyu muntu yambaye kingabo z'abanyarwanda ingabo za ADF ntawe ndabona wambaye supresi hasi ngo hejuru ashyireho ipataro ya gisirikare noneho hejuru ashyireho tiriningi ari mu kazi ntibibaho niyo ari muri siporo afite ukuntu abijyanisha buri muntu wese mu kazi ke ntabwo ndabona padiri ajya gutanga misa cyangwa kuyisoma yambaye karuvate ni costume ni kanzu nyine n'ababahereza niko babyambara ntabwo ndabona bari abantu bagiye kuririmba n'ahandi n'ahandi n'ibirebire ariko buri muntu wese buri gahugu n'umuco wako agahugu k'iyobokamana agahugu kivuga ubutumwa bwiza kagomba kuba ari agahugu gafite amabwiriza kagenga kandi ava muri bibiliya mu myambarire no mu myifatire ntekereza ko rero byagombye no kwabihera no mu ngo burya ubuhamya bwiza buranga umukristo w'umuririmbyi cyangwa ukora indi mirimo yose mu rusengero bwagombye kuba buhera mu rugo ibyo abandi bavuga ni ugusebanya no gunishyarira ishobora gutuma ugere ku muntu hirya atazi ukamuvuga uko ushaka kugira ngo agire izina ribi muri rubanda maze ugere ku ntego niyo mpamvu n'Imana yo mu ijuru igiye kubaririza no guperereza ubuhamya bwa wa mu Kristo bwa wa muririmbyi bwa wa mupatambyi ihera mu rugo rwe ikajya kubaza umwana mu mutima ikabaza umugore raporo Imana yikura mu rugo Marika umwami Imana ushinzwe discipline z'abantu ahera mu rugo akamenya ngo uyu muririmbyi yitwara te mu maso y'ababyeyi be yitwara te mu maso y'abavandimwe be maze Imana igahita ikomeza ku kazi buriya ku kazi niho tumenyekana cyane kuruta mu baturanyi kuko buryo umuturanyi se yakumenyera he muturanyi akumenya gake cyane ko ntimuniriranwa akenshi tumenyekanira mu miryango yacu dutuyemo tukamenyekanira mu kazi twirirwamo tukamenyekanira no mu makorari muri iyo mirimo y'Imana dukorera mu nsengero murakoze Imana nibaho umugisha n'indaya nayigira uko yambara buri wese akamenya ko iri ku isoko ni gute wakambara nk'indaya kandi ugiye gukora umurimo w'Imana ni gute wakambara nk'indaya ni gute watera abantu urujijo bakaza kukubaza arangahe ngo bakurangurire nyama ugiye ku murimo w'Imana kubera ko wambaye nk'abacuruza imibiri wambaye nk'abadandaza amagara apotre Dr. Gitwaza mwe kumutera amabuye mubanze musome bibiliya mwumve ikivuga ku myambarire y'abatambyi mubanze musome bibiliya mwumve ikivuga ku muntu wamaze kudesida kujya gukorera Imana mu rusengero cyangwa se kujya gukorera Imana ahera abwiriza ubutumwa bwiza abantu ngo bayoboke inzira y'ijuru mubanze musome amabwiriza yagengaga abatambyi n'abana b'abatambyi nkuko nabanje kubasomera bibiliya muraza namwe kwakurikira neza cyane igitabo cyo kuva mu bitabo bitanu bya Mose ibice 28 umurongo wa 42 n'uwa 43 turabakunda Imana niba umugisha kandi mukomeze mukore subscribe abatarabikora muhageze aribwo bwa mbere ntugende utanditse bisubiremo ugende ugaragaze ko wari uhari nibwo buryo bwiza bwo kudushyigikira twunguka n'ibitekerezo byanyu Imana iba umugisha cyane reka rero mbasezereho mbabwira ko tubakunda kandi ko tunezezwa nuko mutugaragariza urukundo.